Noneho videwo ya Nyambo ikomeje guca ibintu kuri ino mihanda ku mbuga nkoranyambaga, abantu basaze barimo barayishakisha hasi no hejuru kutayibura. Uyu mwaka ndabahemukira muri iyi minsi. Ariko abahanga mu bijyanye no gucekinga no kwibaza cyangwa no kureba hirya no hino ibyacicikanye, barimo baravuga yuko videwo ya Nyambo, Videwo ya Nyambo ntayo yemwe. N'abantu ndimo ndagenda mukomeza kugenda mbona bapostinga bagira gutya, nta muntu n'umwe ufite video, nta na video ihari. Ku mugoroba none nibwo amagambo yagiye acicikana hirya no hino, byatewe n'agafoto kamwe ka Nyambo babonye bakavuga ati videwo ya Nyambo yaje. Abahanga mu guhakinga no gucukumbura barebye, barareba, barashakisha, basanga videwo ya Nyambo ntayo koko. None ukibaza uyu mwana. Ariko abaritaye mu gutwi bakomeje kuvuga ati nyamara irahari, barashakisha bakizeza abantu yuko bayibonye. Nyuma yo kwizeza abantu yuko bayibonye, Emeline ho yarari nawe ngo yahise yirutsa ngo abonye umusimbura, kuko inkuru ziri kuza urudaca mu kanya n'ako guhumbya basimburana, havamo uyu hajyamo uriya. Ntibakora ibyabo, hari uwo ntunze se? Hari uwo ntunze. Ubwo Emeline nawe yaragize ati birakunze nabonye umusimbura nk'uko yasimbuye Miss Jolly. Abahungu n'abakobwa bo muri iyi myaka. Kumbe akabaye icwende yewe ntikajya koga, nta nubwo kanikoza n'utuzi, kuko uyu mukobwa nakomeje gukasirirwa umunota ku munota, kuko ibyo yari yizeye bya Nyambo byakomeje kwanga, ibintu bikomeza kuba akasamutwe. Mbana n'ibiraya hano bikora ibibi, nta n'icyiza bakwikora. Iyi mihanda ikomeje kunyerera, dore yuko Nyarugenge ikomeje kuba akasamutwe, bamwe mu batayizi bakomeje kuyihurikiramo cyane cyane nk'aba bari kwigaragaza batanyuye cyangwa bamanyuye abantu bose tukirebera. Ibintu bikomeje guhindanya cyangwa bihindura isura, bihindanyiza bamwe, umwaka urangira usigamo abandi imvune, dore yuko uri kurangiza bamwe abandi ukabahindurira ubuzima, dore yuko Vestina nawe ngo yamaze gucakira umusaza ushaje cyane bagiye kurongorwa, akaba ahinduriye ubuzima muri uno mwaka. Naho Emeline na videwo ze za kasamutwe ziri gucanga mu rumujyi, nawe birangiye arangira, sinzi niba azongera kugarura agakontenti k'ishanga kugira ngo kamutwikire, kuko uyu mukobwa asanze creatinga, ni umu content creator, kubera ko ibintu ari gukora ntabwo bisanzwe. Yagize atya ahubura ahantu tutazi, azana ikintu bita ishanga kiratwika, yewe kinavugisha benshi amangambure. None yazanye systeme kata yo gukoresha ivide Kabaye. mu myanya y'ibanga, dore yuko ngo ivide rya Heineken ngo ari ryo rya mbere ngo rizi kubinoza fureshi. Ubu ngubu ibintu bikomeje kuba ibindi bindi, ari nako dukomeza kumirwa. So guys, nk'uko mwagiye mubyumva, abantu benshi bagiye bagaruka yuko banavuga yuko video ya Nyambo yaje, ariko nyamara mu by'ukuri nta video ya Nyambo ihari nk'uko Kasuku yagiye abivuga. Ariko n'ubundi barimo biravugwa yuko Kasuku ari we muntu wa mbere wabizanye avuga yuko video ya Nyambo ihari, akongera akabihakana n'abandi bantu benshi, kuko nanjye ubwanjye hari abanyemereye ko bazifite bagiye kuzima, ariko twasanze ari ibihuha. So guys, kora subscribe and share kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, uyu mwaka tuwutangire tuwubabaza, nuko nitugerwaho nyine natwe nuko iby'imihanda nuko biba bimeze.